Bagatanga lisite. Bagatanga Lisite lisite. Ya nyuma ni 30 z'ukwa gatandatu. Ubwo kandi bakaba bo bagomba no kwitegura kare kuko bafite CECAFA. Bafite na CECAFA, ariko ikintu cya mbere cy'ingenzi ni ugutanga abakinnyi, kuko uwo mwiza uzagura nyuma yo kuwa gatandatu azajya akina shampiyona gusa. Kandi bya Champions League. Azajyamo muri round yindi, mu gihe waba warenze round z'amajonjora, ubwo yakwinjiramo mu matsinda, nibwo Ariko yajyamo. iyi strategy ya Rayon ndabona ngewe atari mbi, gutangira kureba mu bo babona mu bakinnyi bari local, bari muri shampiyona yacu, abashoboka, kandi noneho biri Kandi gukorwa bakiri bato. Bakiri bato. Nakunze. Kandi noneho biri gukorwa n'umuntu ubazi. Hari ingingo amaze imyaka myinshi muri iyi shampiyona. Abakinnyi bose ari kurecruita, byanze bikunze n'uri kubigiramo uruhare, abakinnyi N'uriya bose moderateur sportif n'uriya bazanye. Directeur technique bazanye, Leonard newe na Leonard, ni abakinnyi bahuye azi neza, yabonye aho yaciye, habe Polisi, habe Mukura, habe za Kiyovu, aho hose ni abakinnyi ari kuzana azi, akanabazana muri département abona hari harimo icyuho. Kandi bagifite ubushake bwo Urumva? gukina umupira. Yego. Babizi neza ko nta kintu kinini barakora mu mupira, kuko dufashe nk'urugero, none se Ndayishimiye Didier apa ariko yarakiniye Amavubi matoya, kipe nini we ntabwo yifuza kuyikandagiramo. Yeah, sure. Fabio ntiyakunze kugarukira ku muryango se, baramuhamagaraga bakamukatinga bakamukuramo, nawe yarahamagaga mu Mavubi ukabona bamukuye muri ba bandi basezerewe. Ariko yahamagawe. Yahamagawe. Hari aba ba uyu Didier wundi wo muri Gorilla, we nta nubwo yari azwi n'abantu benshi cyane, kereka abakunda kureba. Ino saison nibwo navuga ko yabonye umwanya. Nibwo yabonye umwanya. Abavugo ba Moza Daniel ni abana nabo bakeneye njye ndabona Rayon nibyo twahoze nakunze kugarukaho mu myaka, bamaze imyaka 7 badatwara igikombe cya shampiyona. Ariko ugasanga politike ni imwe, bakubwira ko buri mwaka baguze abakinnyi baje gutwara igikombe, bazana bazanye Abanyanigeriya, bazanye ba Sanana, bazanye ba Jaro bande, bikarangira nyine babaye ba Jaro. Ugasanga urokuyemo umwenda witwa Basane muri batanu b'abanyamahanga waguze, ukarokoramo wenda Cimanga, wenda mu bandi banyamahanga nk'umunani wazanye, nk'iriya kontinent y'abanyamahanga umunani yazanye na ba Bangara n'abandi, urebye tutabeshya. Iriya yaje mu mwaka, ni ukuvuga ngo mu mwaka Tutabeshya, ni si Cimanga uvuyemo muzima wenda wavuga wagerageje gufasha Rayon. Oya, vuga umuzamu Kwizera Olivier, vuga nyine. Oya, ndavuga mu banyamahanga. Mu banyamahanga. Wowe Kwizera we bari bamuzi, Kwizera se Uri yigeze aba umuswa? Kwizera ahantu hose yakinnye muri ko bagiranaga transfer ibindi window. bibazo bidasa byo Baravuyemo ku ruhande. Kwizera Olivier. Kwizera Olivier gusa. Jya muri yari yaje mu kwa munani, urebe ngo harokotsemo bangahe. Byarangiye ari Richard n'ubundi batemeraga, bamwe bavuga ko baguze abaraza kumwicaza, birangira Richard abaye inyenyeri. Nusubira inyuma ukajya muri ya Rayon ya 2015 ya Batiste, afata abana b'Isonga, nabwo aba Rayon ntibabyumvaga, fata bano ba Master, Ba afata ba Muhire Keve. Sefu, Muhire Keve, Jaberi, afata abana bano Bashyiramo bana Savio. Afata bagura ba Manzi muri za Marine, Manzi yaje adakina no mu mutwe wa defense, bamukinisha kuri kabiri kuko defense harimo Tubane James na Fiston. Bafata ba Mangwende babakura ikabuga, ya kipe y'Ikabuga Mangwende yakiniraga yitwa gute? Ni imwe ya Rwamanywa, ahubwo nimwe yavuye Heroes. Ay, oya, ntabwo ari Heroes, yitwa ndimwe yo ku Kicukiro. Ekipe yanyu ya Sport. Ya Sport. Bafata abakinnyi bari aho ngaho ntabwo babemeranye, ariko ekipe nziza ya Bamanzi na ba Mutsinzi n'abandi yahaye Rayon Sport ibikombe bibiri bya shampiyona, iha n'igikombe cy'Amahoro, irasohoka ijya irenga amatsinda, igera muri kimwe cya kane, inatwara Super Coupe. Ibikombe bine bikomeye yahaye ekipe ya Rayon Sport. Kandi mujya no kureba wasangaga abanyamahanga bagenda, Cedric akagenda bakongeramo Pierre, Bamanzi bakahaguma, ba Pierre akagenda, Kareba akababaye inyenyeri, bakarekura abandi banyamahanga bakazana abandi, still b'Abanyarwanda barimo, kugeza rero APR batwaye muri 2019, ari nacyo gikombe baheruka. Kabisa, aba rero nibashyiremo imbaraga, bari kugenda bagerageza gukora kuri département zose. Mu busatirizi aracyarimo, hagomba kongerwamo imbaraga, ko ubu ni ukuvuga ngo tugiye kureba muri attaque Rayon Sport, mu gice cyose gisatira cya Rayon, twavuga ko umukinnyi ubundi uhasigaye mu bari bahari ari Asumani. Turi kureba mu basigaye ni Ndikumana Asumani. Yves. Urumva, babarira sha mugabo, urumva, uri kumva, ni ukuvuga ngo niba Turebe nyuma basigaye, Fo turebe yaravunitse akigendera, bikarangira byo yahuye n'ibyago, niba Basane agiye, ubwo tugeze kuri wing, akaba adahari bakaba batazamukoresha, niba ubwo wari uvuze ba Yves. Wari uvuze Tayici, we agomba gusubira muri Polisi kubera uriya mweye wa Polisi. Tayici we ndabona agomba kuzasubirayo. Polisi iratirura ibyayo. Agomba guterura ibyayo. Iraterura ibyayo kuko Polisi yigeze Urumva? kwandikira Cyari ngo bya bintu ngo twavuganye, wasanga Rayon Sport yihejeje. Urumva? Akandika Ubwo kugeza rero ibaruwa. muri attaque, ni ukuvuga ngo Rayon iracyakeneye abandi bakinnyi, umubare Ni naho ufatika. ngira ngo hitezwe Axel Rugangura kuza kureba uburyo Rayon Sport bwitwara ku isoko mpuzamahanga. Ekipe yitwa Rayon ibaye ifite agasente batatu b'imbere bashya. Batatu, abawinga babiri n'undi mwataka. Sinkubeshye. Niyo Sinkubeshye, mpamvu batatu b'imbere bashya rwose. Niyo mpamvu ku isoko imbere wumva batarimo barahakora. Batatu b'imbere Uriya murongo b'imyakaka. w'imbere barashakayo abataka b'abanyamahanga. Wimbwira Uriya murongo Sumani w'imbere. ukubita amezi 3 ataratera muri file. Batatu b'imbere bashya, kuko imikino y'amatsinda kuyijyamo ni imikino ine. Iyo ukozemo fopa unganya 1-1 n'ikipe idafite abafana yo muri Libiya, ikagukuriramo i Kigali mwakinye match ebyiri. Iyo udafite umwataka niko bigenda. Cyane. Niko bigenda rwose, uviramo mu rugo wakinye match ebyiri mu rugo. Hanyuma tujye muri za thank you rero. Muri Gorilla sinabonye harimo thank you se? Thank you ziruzuye muri Eh? Gorilla, nayibonye irimo na n'uwo bita Gadi. Kwa Perezida Haji Mudaheranwa. Na Gadi namubonye rwose. Na Nawe. Gadi Oya, ntiyashimiwe. Izamu ryo ryakuwe ryose, yaba Serge na Gadi. Nta gisa nayo, Serge na Gadi bagiye. Bombi bagiye. Nayibonye Gorilla ivuga ati: "Mwarakoze cyane abahungu bacu." Urebye bashimiye uwo bita Sali, urumva, bashimira umuzamu Gadi, bashimira Duru, bashimira Durumasi we yaramaranye n'ino kipe kuva Durumasi, yazamuka. Durumasi Ikena. Ubundi bashimiye Yari yayigezemo avuye muri Muhanga, kandi muri Muhanga yakinaga nk'umuwinga. Undi Ubu bashimiye bamuhindutse. ni umuzamu nta gisa nayo Serge. Hanyuma ubwo na usigaye Gadi nyine ubanzamo. muhawe nayo, bashimira Ruhumuriza Patrick ndetse na Yipo Sali. Yipo Sali ni abakinnyi batanu babwiye bati: "Rwose ruhire." Hanyuma bahaye ikaze nde, ko nabonye bagiye muri Polisi bakavuga Ariko bati mbona Karifa Traore yagiye, yabacitse, yagiye muri, yasinye muri Kenya. Ubwo yego, bahise baha ikaze Isa Yakubu, Isa Avuye muri Yakubu Polisi. kabisa. Isa Yakubu Bamusinyishije imyaka 2, umudefanseri mwiza. Yakubu na Musa Omari yaba ari défense ikomeye. Sha, izaba ari urutare pe. Hari Nk'igitego cy'umutwe cyo ntabwo gishoboka. Yaba ari.